katase na katase na kase hugu yakanga katase turebe mikata ehe urarongo none sisi bwana ine bwana cho nikanyizindishize wanje wiziniza nibyo Ako ni ofisi reka nihungire hakiri kare sinamenya kubganira aradire ange tatugenya shimo keshabye kin se futati nyuka ndahita ndahita mbisoza ni wowe nyene kina ni wowe ukina ni wowe uri besha kanguhe utuyo sanuko kwari mukomeza kwitinda mu ngendo mu reka nguhibi ngibi atwara ubusa kabiri se nubusa kose ni kabiri se kuba ramacuri baye ni kabiri zunguruka nkurye nta kintu yifite konyine ni ganda iri izindi zose ndi uzifite nari kwitwara kinanye ndi yagize watwaye setire kananye mukaje Fikina ndabizi ne cyane. Shamba reka mbabwirira. Nge ndubona nananiwe. Zese tukagirangira. Reka kibanze kirangire. A cyango nari bino. Kinda oya na kinda kirangire matsinda. Shamba reka mureke nge kuryama ndumva nananiwe se byo. Turaza gukomeza ninda nimva nimbyuka. Nta kibazo. Cyango ndubona ndebe na filme tuzongeye dukinisha. Si byo sha. Nuko turi kumwe. Kongo kunda nawe ni kumunda ngoki ari kumuna sara usko nona guri muziba turi kumwe nge nawe makombe ntago nkwanga pe nabo nkubeke nkubwira ndakwanga eh aki ibintu byo gukundana ntago bimbamo none we bageze ngo gukundana ngo abagakora ubukwe ndi buri ama muri mubi noneho ubwo ngubwo si waba cyangwa girlfriend wanje niwe wenda tukaba dukundana gutyo ubukwe ntitukazaba tubukoranya wanyumvishije nabi wawe ukomeza kumbaza n'ubusa rwose uri mu biki koko Alleluia, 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 amen, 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 alleluia, amen, alleluia, amen, amen, amen. Mbese gara, uraho na mahoro? Na mahoro nyine, waruzi ko nabaye iki? Bite komba nabihoreye nanjye mwagiye mundeka. Rigazega ngiye ngufata nk'umuhanuzi, buri hari amagambo uvuga nkumva ni meza pe. Amagambo meza ariko rubanda nimugira n'ubwenge. Mba nacuruje nahembutse nitaye mu mahoro ikindi niki. Nasezega kwa rakabaza nayo mfite nakubaza.
abazuki zinga nabudiya ushaka ko umukobwa gukunda wakora iki eh shaka amafaranga sha eh cyangwa bya bindi byawe rugubeshya ngo by'ubuhanzi uririmbe bicyamamare ikimenya bose urebe ko bataza biruka eh higa mashu inkwavu ziziza na janda mvimbere oya hafi sabanga I'm going to go to the house. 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 Narukundo rumba mope nge narukundo ngira buriya namakombe yigeze abinsaba ndabinangira pe safi yezaho ayikosha buri ikina kweri kweri
Ibingi ibintu kwiyamaze. Urumva urenze urumva ushaka kunyereka ko urenze. Abasore bose nyine ngo bari. Ni uko nta rukundo ngira rwose. Bagushakisha. Uya bibyitiranye. Si uko nta rukundo. Ariko urukundo uru nguru abantu bajyamo ngo rwuki n'ibiki byose ngiye ntabwo ngira muri njyewe. It's fine, it's fine. Shaka wakoze kunera kwaje tukajya muri sport. Buriya sport no kureba film ni ibintu nkora nkumva nanjye ubwo icyizere kirazamutse. That's right. Imana iguhe umugisha. Ni Imana y'u Rwanda se cyangwa ni Imana y'abazungu? Ayo wizere Imana yawe nyine wowe ubwawe. Burya rero ibintu byinshi abantu bagenderaho bahitamo ibyo bizera harimo nk'akazi bakora burya byose bituruka muri world view. Icyo umuntu yakwita nk'imirebere y'isi gusa burya byose biterwa n'amakuru umuntu aba afite. Gusa ikijya kigora abantu ni ugufata muri ni ugutoranya muri bya bintu byinshi afite cyangwa se mu mahitamo menshi afite akagira ibyo ahitamo. Haba ibyo bintu byawe ni byo bituma papa atakwiyumvamo rwose. Ubundi papa ahora yibaza ukuntu umuntu nkawe utararangije tronkome aje gukundana nanjye warangije kaminuza. Ibyo byonyine urumva ari ibintu byoroshye se. Kugira ngo abantu batazanyisanyura urabizi ko baba banzi ku mihanda gutya n'iki kabisa. Make sure yuko gahunda ibaye gahunda nanjye igiceri na buri facilitation yose ndagupesa. Don't worry, turi kumwe ku mutima. Shagate uhora wambaye neza buri gihe. Merci.
no kuzambangira umuntu ukwambika nanjye akajya nyandika reka urushaka kudukanzu rero oya oya none se umuntu agacuruza imyenda y'abatipe oya shafti y'abagore gusa ariko hari umutipe nzi mvangira style nziza bya hatari z'abatipe nzamukurangira nuko umuntu angira nose gate kwaritse nka gute reka urushaka kumita hasi oya nago ngo kubita reka shaza ubwo bangira mbabarira rwose basi se waje ukanyicira okay aho ntari Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Ugumbo, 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 ugumbo.